Dore inzozi udakwiye kwirengagiza mu buzima bwawe. Izi nzozi nuzirota, ujye usenga cyane kandi ugire n'ubwoba, kuko kugira ubwoba bituma umuntu akora cyane sometimes. Njye mwumva ni Mr Alex. Mbere ko dutangira n'izi nzozi, banza ukore kuri ako gasaba kari munsi y'agafoto, urabona umunsi kundi, ndetse ubusobanuro bw'inzozi nzajya ngenda mbagezaho umunsi kundi, uzajya uba mbere agomba kubusobanukirwa. Reka dutangire n'uyu nguyu watubaje uti: "Se umuntu yandoteye nakoze ubukwe, mumbwire pe, izi nzozi zishatse gusobanura iki?" Izi ni inzozi zitari nziza habe na gato. Nubwo ushobora kumva yuko ari ikintu cyiza cyangwa igikorwa cyiza, ntabwo ari ikintu cyiza nk'uko wowe ubitekereza. Urota wakoze ubukwe n'umuntu utazi cyangwa se nanone n'umuntu uzi, ujye umenya ko ari ikintu ugomba kwitondera, ugasenga cyane. Urota wakoze ubukwe ni ikintu gisobanuye urupfu, urupfu ruje mu buzima bwawe, ndetse ni urupfu rwose ruba ruteganya yuko igihe icyo ari cyo cyose ushobora gupfa ejo, umusibe ejo. Rushobora guturuka ku badayimoni cyangwa rugaturuka ku Mana. Rero icyo uba ugomba gusengera, uba ugomba gusenga ubaza uti: "Ese Mana, ni urupfu ruturutse kuri wowe wemeye yuko naha, cyangwa ni ikindi?" Cyangwa se ukavuga uti: "Mana, niba ari urupfu kandi nanone ruturutse kuri Satani, umfashe urunkureho, kuko ntabwo nkeneye urupfu, ntabwo nkeneye urupfu ruturutse kuri Satani." Ugomba gusenga urwanga, urwirukana, uvuga uti: "Imana, ndindire ubuzima, undindire buri kimwe cyane cyose mfite, undindire ubuzima cyane cyane, kubera ko urupfu ndabona runsatiriye." Uba ugomba gusenga muri makeya, usaba Imana yuko yakurinda urupfu, kuko ubukwe busobanuye urupfu. Mugire umunsi mwiza, mugire kandi umugoroba mwiza, ndetse mugire ijoro ryiza. Njye mwumvaga ni Mr Alex. See you around kundi usobanuro nzabasobanurira undi munsi ukurikiyeho.